ubukwe The Ben ku kabyiniro ari kwifotozanya na Shushu B amukoraho azamwa stringi mba stringi azino kariso tuba twambaye anyungu nyungu nyene amuzamuriraga ikariso amukoraga yahise agirisa no nyina umukobwa yesa gese the ben nyina yamwongore gace amore kamutegurire ehe hameze neza pamera my god wihangane kamubayo kamu yo yari kujya gushakana na the ben yarabizi kari cyamamera yakoze imanuka nyagupfa we wakwicwa n'uburoro wajya kumwicura umuryango yabikubwi inde abanyamakuru bo bafite ma social media bafite amacano muri no mise kuri YouTube atwana rutayisire kuko Pastor Claude ubu ngo tuvugana yaradivugiye umubiri w'igice cyo iki gice umubiri we ku matako hariho ibibyimba no hejuru y'ubugabo bwe hariho ibibyimba ari jihadi ari najya kuri mu makosa nini ni jihadi ahubwo ni igicucu kibi ese iyo sida warayimuteye ese iyo mitezi warayimuteye iyo mu rugo warayimuteye wagiye kumupimisha umuntu ngo amenye ko kamedi bamufatira mu Rwanda yasinze fata ku mavuta naramwumvisha ariko afitanye difu na The Ben rero kuza kuvuga difu ariko iyo Imana iza kongera umugabo ikaba ati mwana wanjye nkugize umugabo ikaguha n'ibikera ariko ikamikosi cyo bita amafaranga The Ben hariye twari kujyana hasi hejuru Pamela yabaye misi ariko nkubwize ukuri uramwana ariko kuba misi si ukuba uri mwiza ngo abeza abanze kujya muri misi mbega umwana nkunda zero noneho wagera kuri nyashi areka nizere ko bameze neza mwe bwadukurikirana umunsi ku munsi muri hano mu gihugu cy'u Rwanda mu ntara enye zigize igihugu y'amajyaruguru amajyepfo iburasirazuba ndetse n'iburengera bwaryo mwese turabasuje cyane tubabwira ngo mumeze fresh mumeze bo ibintu ni good fire aka kanya ndi kumwe warihinduye cyagenze bite narihinduye ibyo bintu wambaye umutwe urabizi ntabwo ubizi ndabizi wambaye imiki umusatsi ni uwawe bwite cyane ntabwo ari uwawe ntabwo ari uwanjye ubwo nawe uri mu bantu hajya ni ubwibone nawe uri mu bantu ubibona oya ntabwo ari ukwibona ahubwo biba bikenewe biba bikenewe aka kanya reka nongere nisuhurize abantu bo hanze ndeke kubibagirwa aho butuye muri East Africa muri Afurika ku mugabane wawe no ku yindi migabane n'abari mu Rwanda muri Kigali bakizigenza aribo ba Oruga Oji Misi Oruga Misi Nyashi Original umeze neza aho muri hano mu gihugu cyane ngereka nkwibarize wambaye neza kabisa urakoze cyane merci nkomeza kukubaza ako kantu wambaye kanuza bakita ngo iki akaburuze iyi ni buruze ni agashati nyine kakaburuze nyine ubundi ni ubururu ubundi bakita ngo iki nyine utuba twita utuburuze naho yaba ari ubururu cyangwa umweru batwita utuburuze dushati nyine tworohereye batwita utuntu tw'utuburuze turi aho ngaho muri iyi minsi wari warabuze cyane nari ifite inshingano nyinshi si inshingano nyinshi zagute zatuma ubura ku rubuga urubuga narindi ruho ariko bitari cyane ariko no mu kazi wakoraga yego inshingano zatuma gukora akazi biba ngombwa nyine ko ari byo wirengagije ariko utabyirengagije burundu nk'inshingano nyinshi wari ufitemo izakugoraga ni nk'izihe kwita cyangwa izikugora umunsi ku munsi kwita ku muryango se cyangwa kwiyitaho biragora mbese kuvuza umuryango urawufite none se nta famiye mvukamo nturisa uvuka nihuba none nese nta bantu mbana nabo mbese wita ku bantu ubana nabo hatarimo uwawe hatarimo na mama wawe cyangwa papa wawe nase njye si impari niyitaho wiyitaho mu kwiyitaho ibigora ubundi abagore mwitaho gusumbya abandi bose abandi ko gusumbya abagabo abagore mwitaho gusumbya abagabo gute se urugero uzi koza umwana ukuntu bivuna none se wowe uramufite ntago mufite ariko ndavugira abadamu muri rusange abagore muri rusange ibi bavuna se ni nk'ibihe mu kwiyitaho icya mbere ni ukwita ku mwana icya kabiri nawe kwiyitaho ubwe bwite kwitaho ubwo bwite ndetse
umu mama cyangwa nkanje kwitaho biratuvuna nje ndu umu mama kwitaho nje no kwita ku mwana eh biri mu nshingano zibavuna cyane ibyo bintu bibiri byo bibavuna bibiri se gusa bitatu kwitaho kwita ku mwana kwita ku mugabo ibyo bintu biragusa gusa kwita ku mugabo gute mu mugabo uzuka kambara akagenda umwita ubwo nse agenda nacyayi wamuhaye ugomba kugenda agomba kujya mu kazi umuhaye breakfast kandi kindi cyakabiri na ugomba kujya mu kazi wamuhaye breakfast ajya mu gitondo bira byo babyita breakfast yo mu gitondo urumva nyine ubu ugomba guha umugabo care kugira ngo atazabura ibintu iwawe mu rugo kandi ufite inshingano zo kubikora akagenda hanze bakamwitaho my friend twamenye ubwenge uzi wiwita ku muryango utari wowe se ninde nese ntibibaho bakagutwara umugabo nese uzo batwaye umugabo ninde cyangwa uzi umukobwa batwaye umugabo ninde barahari mana barahari beshi urugero nihereyeho nese sinafite inshuti bakayintwara ko nyine nta keya namuhaye mana hano hanze hari abana bacanye ku jisho batanga keya nta keya wamuhaye nyine urumva ntabwo namwitaga uko bikwiye yabonye undi umwitaho uko bikwiye kandi abagabo uravuga uwaguteye inda se cyangwa uravuga undi oya ndavuga undi nese nta rukundo nzara noneho wagize benshi usigaye ndi mu rukundo noneho ngo niyo mpamvu uvuga ukuntu none oh my god reka twigire mu mihanda waguma muri ibyo yaburicyo gucyura oya ntabwo yakibura kuko hagiye harimo amasomo menshi mu mihanda se bimeze bite bye stay bite ko wari waranabuze oya narabuze ariko nabikurikiranaga nkabikurikirana nkareba ibitambuka ibinyanyagira mu mihanda nyine to ariko the ben harahiye gitaramo yewan inkuru iriho ni the ben se byabaye ryari kandi iyi weekend irangi mese ni nana hari amafoto nabonye ari kumwe n'umukobwa none se bira nibidanje bitari danje ariko narumwe ubundi se ubwo njyewe se nuhise hari ibidasanzwe barabona nta kintu kidasanzwe the ben ku kabyiniro ari kwifotozanya na shushu be amukoraho azamura stringi zino kariso tuba twambaye yari irimo itarimo se ntihagaragaraga se bikwereka se oya amukoraho azamura cyakoze mbabwiza ukuri iriya ni sho ya danje noneho utaragiyeyo barahombye gusa nyine ni ukubibonera ku mashosho media cyangwa kuri televiziyo ariko barahombye umuntu wageze hariya yaravuze ati kabisa ariko se uriya mukobwa ni umunyarwanda ashobora kuba ntabwo ari umunyarwanda umunyarwanda kakubiye se uzi ko arisha ubwiza pamela urabeshe nubwo pamela yabaye misi ariko nkubwiza ukuri uramwana ariko kuba misi si ukuba uri mwiza ngo abeze abanze kujya muri misi mbega umwana nkunda zero noneho wagera kuri nyashi uravuga ngo twebwe dufite nyashi turabyiga izanyu ziri inyuma nta naho zihuriye muri uzi ikintu kijya wenda sinakwicuza cyangwa ngo ndogerete ariko iyo imana iza kungira umugabo ikavuga ati mwana wanjye nkugize umugabo ikaguha n'ibikera ariko ikampa ikofi icyo bita amafaranga the ben hariya twari kujyana hasi hejuru ntati the ben ngenda gake nanjye mfite ibyo mfite nanjye ikofi ushobora kuba mukubye kabiri n'undi uramukobwa kuko namubonye ntabwo ari buze kwicara mu rugo aza kuhamamarira hariya oya ariko mana reka tuvugishe ukuri uriya mwana ateye neza ariko se buriya nawe ufite ikofi yari yambaye gute yari yambaye ikanzu ya sitiringi nyine ni ikanzu igaragaza umubiri wawe none se ntiyabonye ibica uhereye hano ntabwo uhereye hano kunda ku gice cyo kunda kumanuka kugera hasi gutya ntabwo wabibonye wabonye iki na satima wagize se ninde wewe ese ubwo wowe wabishobora kugira satima nsenge nari imari uzabaze the ben ugize amahirwe ugahura na the ben ukamubaza ati ariko the ben
hari ahantu iriya ni show twabonye kuri kamera inyuma ya kamera byari meze gute ubiye nyuma ya kamera nabirenze bitarenga hari niho bikwereka nyine ko umwana kubiye muri kamera nago yari yagiye yo Pamela yarari mu bikoni ndakubwira ngo abagore tubadufite inshingano nyinshi Pamela yarari majaje ata umugabo wanjye agiye kuva mu gitaramo reka mutegurire ahameze neza Pamela my god wihangane kamubayo kamwo ariko ajya gushakana na Dedeni yarabizi ko ari icyamamare yarabizi ko ari icyamamare kandi ikindi cya kabiri agomba kumenya yuko Dabena atari uwe wenyine niwe mu mategeko ariko hanze y'amategeko nuwa bose reka nkwibarize uriya mukobwa uvuze ngo yari ateye santime si yari yambaye imyenda imukwiye neza aya yaba imukwiriye neza imyenda tuvuga ngo ikwiriye umuntu neza ariyambitse ni imyenda itagaragaza nyine itagaragaza ibice bya by'umubiri urabona hano hejuru gucya igice cy'umubiri cyose kiragaragara ni ukuvuga ngo guhera hano ku mabere ho nta kibazo ukamanuka hasi y'amabere wagira ngo ni ubwambure oya yari yambaye ni ukuvuga ngo iriya kanzu yari yambaye iragaragaza ubwambure bwe oya yari yambaye ahubwo kari agasitire karimo imbere niko gasa yari yambaye niko gasa ariko nyine karagaragaza umuterere bw'umubiri bwe kiriya gice iki gice cyangwa urebye neza ntabwo ureba ko ari umwenda ahubwo uhita uvuga ati kame ariko ni umwenda imbere harimo umwenda si umwenda wari uri kuri tere ngo urebe cyane njye ureba nabi wari uri kuri tere ngo urebe ni kamera sikayifotoye mana wanjye ariko mana umunsi umwe imana izafasha umunsi debene yavuze yuko muri gitaramo yavuze yuko yaje gutwikira umuntu wafunguye business atari igitaramo yabwiye abanyarwanda ko azagaruka ku gitaramo cya nyacyo icyo gitaramo cya nyacyo umunsi yatangaje igihe kizabera mana izafashe nzabe mfite kofi nigerere kuri tere nanjye nirebe nawe bagufotoranye nawe kandi uwo mukobwa mushaka gusa weze turasa andenzeho mana andenzeho tujye twemera ntitukagira amashyaka fata ku mavuta afite the beni wabo wandaba ntabwo uramwumva fata ku mavuta ukuntu yasikoye fata ku mavuta naramwumvishe ariko afitanye difu na Deben rero kuza kuvuga difu na Deben so munyihangane niko mvuga ni ukuvuga ngo bafitanye difu urumva ntago yaza kuvuga ngo ngaramuvugaho ibyiza nubwo batubeshya yuko biyunze nta kibazo gihari ariko mu biganiro yakoze bigaragaza ko harimo akantu yamuvuzeho ibiki se kandi ngo ubugango yafashe uriya mukobwa mu manyungu nyungu ngo ubugango yazamuye ngo stringe ikariso birakurebaho iki se harimo ikindi kigambo yavuze ngo yamuteye niba ari ikintu ni finga yamuteye finga nyine ni ukugukora hano gutya mu manyungu nyungu umuntu wenda akakuzamurira ikariso cyangwa umwenda w'imbere so mubyumve neza ikariso cyangwa umwenda w'imbere nibyo bita gutera finga icyo ni icyongereza by the way nibyo jambo yakoresheje ariko nyine mumureke umwana yirire isi the benisa ariko baramuretse wowe kandi mwirirwa mumusakuriza ngo debeni mumureke yirire ni wowe uri kumusakuriza oya njyewe ubona niba namuraho nakomereza kuko pamela none se pamela buriya yababara ntabwo yababara kuko ubundi iyo uvuze ngo nemeye gushakana n'umusitari uba wemeye gusangira n'abasitari bagenzi be bakorana cyangwa uba wemeye guhora mu marira amarira y'ikise ubundi uba wiyemeje nyine gutwika ni ugutwika ariyo mpamvu se platini umugore wiwe yigendeye yabonye bidashoboka nyine bidashoboye kwihangana udashoboye kwakira ibintu umugabo wakora kandi nyine ni ibintu aba yarisanzemo ntabwo bivuze ko aba atagukunda bayidawe abagukunda ariko kubera ibintu akora bituma bimuhuza n'abantu ni ngombwa nyine kugira ngo bibe ubwo kariya kantu the ben yakoze ni keza ko gufata hajya yafashe he ko gufata umwana akagenda azamu manyungu nyuma yewe yamuzamuriraga ikariso yafatishijemo umukobwa yahise agira isa nyina umukobwa yahise agira isa debene nyina yamwongore gake ntabwo babyumvishe yaramwongore vuganza na videwo umunwa rega buriya umunwa hari ukuntu ushobora kutavuga ariko ukahita umenya icyo uvuze yavuze ati debene
nyamuneka nyamuneka geza ari munyamunya burakarasa gatwiko si bari babipanze oya nabo bari babipanze kuko akimara kumukora aho umukobwa yasa nkaho yikanze mukuntu none kugyanga atamusebya ari karumara nyina sa nkaho yaragiye kumubura ati nyamuneka gezawo ariko nyina bavuga ati nimbivuga karaba kaba haraza gushya ari munyamunya turabibona ko yimwe ariko uri umukobwa yakuyizina ariko mumureke yiyamamarira ateye neza kandi na dedeni nawe ntiyakwihangika none se wajya kurya ibiryo bya make ubona ibiryo byiza kandi ufite ubushobozi bwo kwishyura oya none se burahari ya dedeni ndavuga ndakwibaza yari yabipanze ntabwo yari yabipanze yaguyemo nawe nyine yaguye mushaka urukundo urukundo ntabwo umenya uko bije ntabwo byita ngo ufite umuryango ufite iki nawe ajya kumurekura yifashe ku maso nyine avuga ati sibe izi kamera zizabakora wowe zizaza ziduta mu bishanga izi kamera iyo waba atari kamera nko mu cyumba none se ubwo nyine ibyo ni ibyo twabonye kuri kamera ubwo hanze ya kamera hari hameze ni yari gutura hano rorante ni muri rorante gakega dede iri iri si n'ubundi naheza yisi mwana ufite ikofi irira abana naho ubwo pamela wamubwira nk'iki se pamela yihangane kuko ajya gushakana na debeni yarabizi ko ari icyamamare kandi yarazi ngo akunda n'abakobwa kuva kera akunda abakobwa ubwo rero kandi nyine baririra kuri nuza ku rubyiniro rwa debeni se rega ibyo ngibyo mana indirimbo ibigomba yamuhobera agakira kuko abakobwa mukoze muke ni muri plastike ni ukuvuga ngo uba warwariye umuntu muru nubwo atakugira umugore oya man umva bibaho man nubwo atakugira umugore kuko n'ubundi nawe ubizi ko afite umugore ariko nyine urabizi ko bitashoboka ariko ukavuga ati byibuze anankoze n'umuntu ake cyangwa nkamuhora ariko hariya hari abantu bafite ubwenge baje kubinyomoza The Ben afite indirimbo nshasha kandi The Ben ntabwo ajya akoresha amagambo akoresha ibikorwa The Ben ari gukoresha anuza yakoresheje kariya kari akantu ngo bivugwe ko yari yagapanze kuko uriya mukobwa ajyaho ni ibintu bisa nk'ibyapanzwe byaba bagende bafotore niba warabibonye neza iyo niyo purake se tubyite purake oya ntabwo ari puranka nyine urabizi ko bafite indirimbo ndabizi we na Kevin Kade iriya ndirimbo bari kuyitwikira yaba Element ari kuyitwikira yaba The Ben ari kuyitwikira yaba Kevin ari kuyitwikira rero hariya ni ukugira ngo mukomeze mumuvuge mpaka epaka yendera kari akantu kugakora urabona ni akantu yapanze ariko yapanga mu bundi buryo ntabwo yari gupanga kuri biriya kuzamura sitiringi y'umukobwa ntabwo yayizamuye yafashe umwenda ariko umwenda bito byawe ubundi wari uri kuri kamera yafashe umwenda asa nk'uwusirita aya mana de yakoze ku mubiri w'umukobwa mana umva nkubwire tuzane telefone tuzane telefone mbikwereke yafashe umubiri w'umukobwa yafashe umubiri w'umukobwa akajya amukora n'agapira na kariya kantu yari yambaye sitirenge nzabishyiramo kubanza babibone nzabishyiramo ufite amaso arabona oke ni byiza imbere gutwikira indirimbo ariko na kariya kaba gakenewe ariko ni mureke umwana yirishe bamwe bakaririyo fata ku mavuta yagakozemo ikiganiro yakaganira iyo ku radiyo mbese hari ibindi birenze gusa ikintu nabwira pamela bari kumwihanangiza ati yarengeye ubunyamwuga kandi yego ko ntabwo ari ubunyamwuga mu itangazamakuru hariya harimo gusesera no gusesereza no gusesereza se ariko nawe iyo atabikeneye ko bamusesereza yari gukoresha ubundi buryo kariya kantu ntabwo yari kugakoresha inde debeni karena wumva kandi ari ugutwika ariko gutwika ntabwo gutwika biri mu buryo bubiri debeni ndamuzi ntabwo ajya akoresha amagambo ashaka gutwika ikintu cye kugisasira ahubwo we akora negative murabona ukuntu yatwikiye indirimbo ya Bruce Melody so we eso akayikoreramo agacyarenge nyine sibyo nani akapurenga karirimba akagakoreramo utuntu utwe ntabwo yavuze yaracecetse mubone ibi bintu akoze nta jambo yavuze ntabwo yari ajya ku rukuta rwa isitagaramu cyangwa uruhe rukuta nta kintu yari yateraho komenti debeni hari n'abandi bantu yariye n'abamafoto yego benshi cyane ariko uriya yabaye umwihariko kari akantu yakoze ko ari ugutwikira boro ziwe ahubwo mwebwe mubivane muri ibyo mutwikira indirimbo
hari ikibazo se nayo turayitwikira fata ku mavuta muribuka igihe yakundaga na Pamela yajyaga gusohora indirimbo akamupostinga cyane akamushyiramo cyangwa se bagakorana udushusho twinshi cyane ni muri ubwo buryo ariko biriya byari bitandukanye kuko twatuzi ko bakundana kuko twaje kubona nyuma yaho yaje no kumukorera indirimbo ubwo rero ibyo ni ibimenyetso nyine bigenda biduha ariko hagati aho kintu nabwira Pamela nubwo byaba ari ugutwikira indirimbo nawe amekinge show yigengesere nonese we safite umubiri nawe si umusitari nawe azajya kubarasinga ahandi se nonese nakubajije ati wa platini yagiye mu buhe buryo yagiye kwendira we wa platini impamvu yagiye kwihangana byaramunaniye nonese icyamunaniye kwihangana ni igihe kubona umugabo we ari kumwe n'abandi nonese ubundi ujya gusanga umugabo w'umusitari uzi ko akorana n'abakobwa mu mavideo yiwe uzi ko akora byinshi ahubwo hari ikindi bapfuye oya wenda turabyitwaza my friend mu ngo haberamo ibintu byinshi uriya umugore wa platini ngo bapfuye kubera ko ngo umwana ngo bivugwa ko atari uwa platini nonese DNA ntizihari noneho mu Rwanda ibintu byaroroshye DNA ntihari yafata 350,000 akajya kumwe yaketse ko bamusebeje arigendera ako basitari ubuzima bwabo kuba umusitari ni ikintu kigora ni ibintu bisaba gukotora bitabanje kubikotora nyine birakugora cyane ni ibintu bigoranye yakoze akabamuvuze bari kurwana niwe bashizemo bagize iki wese ngurumva wenda urugero The Ben cyangwa Pamela uciyeho harimo kurwana n'umugabo umva nibyo hari ugiyemo n'imodoka urayihagarika ugakamera icyo rero nicyo bita kugaragara muri showbiz nyarwanda cyangwa kuri cyamamare bamufatira mu Rwanda yasinze nk'uko yasakaye kandi wasanga atari yaranasinze ntabwo yari yasinze ni nka kwa kundi ushobora kwinywera agacupa bakagahuhamo ugasanga ariko abari bahari nyine umuntu ahita yeditinga akongeramo ibindi hano mu Rwanda dufite ikibazo cy'abantu babiri tugenda duhura n'ibibazo by'abasazi tujya duhura n'ibibazo by'abantu bazima tujya duhura n'ibibazo ese ugira ngo hari umuntu udafite icyo kibazo iki kibazo cya Jackie na Jihad kirakemuka gute umva nkubwiza ukuri havuyeho yago none hagiyeho Jackie na Jihad kandi Jihad umva nkubwiza uretse Jackie yagiye kwa yago aravuga ati njyewe Jihad ndamwiyamye n'undi munsi ibyo kujya kumfata agatagenga ribu njyewe nta kintu nakoze kibi ndi umwana muto nkeneye iterambere aravuga ati nagira icyaba bazabibaza Jihad Jihad yaje mu isura mbi nyine wumva Jihad wumva se yaje mu isura mbi aravuga ati kari agakobwa karwaye sida karwaye imitezi nase yaramurongoye nabizi se ngo umuntu ajya kumenya ko undarwaye imitezi yaramurongoye Jihad ari Jihad ari najya kuri mu makosa nini ni Jihad aho ni igicucu kibi umuntu w'umugabo ufite ubwenge buzima uriya ntabwo ari umugabo waba ubyibushye kuri ukaba uri umugabo ahubwo ashobora kuba adatekereza neza pe umuntu w'umugabo ufite ubwenge buzima ntabwo yagakwiye kuza kwandagaza umwana w'umukobwa urimo kuzamuka ushaka iterambere ngo uze kumwandagaza ese iyo sida warayimuteye ese iyo mitezi warayimuteye iyo mu rugo warayimuteye wagiye kumupimisha umuntu ngo amenye ibyo bintu mwabikoranye mwabikoranye uragwara hanyuma ujya kwivuza muganga aguhaye igipapuro ati mwese mwaragwaye mukurikize aya mategeko ya muganga arongera aravuga ngo namupfireho ngo ntabwo akeneye abantu bamupfiraho ariko Jihad yagiye gake akareka gute none nukoze yeee ubundi iyi shosho mediya mwayikoresheje neza mukayiha ibigomba mukayishyiraho ibigomba kurebwa n'ibitago ibyo ngibyo ntago ari ibintu wakagombye kuza ngo ubishyire ku karubanda ubwo Jihad uramunenga namunenga se ahubwo abundi agira ubwenge ashobora kuba afite ikibazo mu mutwe ahubwo acunge neza bamujyane kwa muganga ntabwo cyapfa kubura kuko biriya ntago ari ugutwika ntese gutwika usabye umuntu noneho ndavuga ko yarwaye sida ese uwo niba ubwo nawe ubwo arayirwaye tuvuge ko nawe ayirwaye noneho hari umuntu twaganiye aravuga ati tuzi Brian atarabatizwa burya yari umwana mwiza rega ngo mbanze mbabwize amaze kubatizwa noneho ngo abe inzoka yigendera ibyo nta kibazo kuza ku nase byabitaniye n'abapasiteri bagenda bavuga imana bose uko umuntu wese avuga imana siko abakorana nayo DJ Brian nawe nyine akorana na Jihad
none se umva mba bakorana akabahindukira akaza kumwandagaza uko mu mikoranire bakorana nk'umuntu w'umunyamwuga hajya hadi umunyamwuga ibyo bintu byagakwiriye nubwo mwamufitanye ikibazo mugende mugikemurire inyuma ya kamera mwekuzana ubugoryi n'ubucucu muri kamera ku mashosho media abantu bakoze nk'umuntu w'umugabo ufite ubwenge buzima ngo ngurabana ngagwara sida ngo ntungwe none si yo sida warayimuteye sida ipimishwe ijisho ko bikurakaje bitandakaza se umukobwa mugenzi wanjye none si sida ipimishwe ijisho nicyo nibaza ngo ngurabana ngo yarande ubwo imba yaranduye nawe warande ahubwo umukobwa munawe muryamana nawe cyangwa n'abandi bagore ugenda ubeshya uva kure n'uzu uyu nguyu ukajya kuri uyu nabo bamenye ko bajya kwipimisha bafata ibinini ndumva rero nama nabagira kuko ubwo nawe yaranduye nk'umuntu twafata iki kitegerezo nawe akaba arajaje ku mashosho media agiye kwandagaza umwana w'umukobwa arimo arashaka iterambere mwaretse kugira agashyira ngo nibo babafasha ikibazo nyine aragufasha yarangiza akazi akakutabika akakubikira imbere ahubwo ikiriho nuza uriya shangaze wa Jackie wita shangaze wa Jackie ngo yaramwishuye kugira ngo asebye Jackie kuko mbere byagaragara ko bafata ko bafasha Jackie bako bamuvuganira ariko byaje kurangira ahubwo bamusenya nyine urumva shosho media y'ino minsi cyangwa showbiz y'ino minsi bamwe na bamwe ntago mvuga ko ari bose bamwe na bamwe barimo barakoresha ibintu bitagakwiriye gukoreshwa nyine bari kubihemberwamo ni ukuvuga nyine barimo barashoka barashaka indonke bazishakira bakinira ku buzima bw'abandi bantu my friend mbuje ukafata umwana w'umukobwa ukamwataka kuriye umwandagazo umenye ko urimo kumwicira ejo hazaza cyane ugiye uramusebya kandi mu by'ukuri nta urabizi neza n'umutima nama wawe urabizi neza ni nka kwa kundi nshobora kukubwira ati se wenda afite reka tuvuge fite umwana uri Faisal yabuze nakubise hirya nkubita inzu bipfutse nkubita inzu hirya biranga pe ikibazo afite uburwayi afite nta bushobozi afite bambwiye ko umuganga wenda bisaba uwamuvura ari muri Amerika ubwo ni urugero tujya tubyumva nka gusanga se ko ukurikirwa n'abadesipora cyangwa n'abantu benshi abantu bakuzi ukunda kuvuganira abantu abantu nyine bakabona ubutabazi bakaba bavugwa sibyo noneho nkaza nkagusaba ubwo bufasha ukabunkorera noneho wamara kubunkorera ibi bintu bireze my friend njyewe ndaza mpimbi nk'ubu cyangwa se fata ifoto y'undi muntu nze ati rwose nyamuneka mugire gute abadesipora n'abana beza barakanda akanyenyeri agafaranga kakageraho bagashyira kuri ya nomero byari yatanze cyangwa undi runaka sibyo ya mafaranga wa wundi bakoranye avuga ko afite umwana ufite ikibazo cyangwa se ngewe umwana wanjye afite ikibazo cyangwa umufamili wanjye afite ikibazo amafaranga ndayabonye wenda bayakusanyije wenda nayinkeneye muganga yambwiye ko ari nka miliyoni eshanu cyangwa miliyoni icumi zirabonetse tujye dushimira n'ubwitange n'abantu bagifite umutima wo gutanga ariko abanyarwanda bafite unavuga ngo iki arangiza no kugufasha mu minsi mike akabizana ku rubuga wowe si n'icyo kibazo wenda nabizane ku rubuga yabikoze pe ibyo nta kibazo kuko nyine umunwa we ntago ashoboye kubika ibanga uko babyita kutabika ibanga byamunaniye urumva ni ukuvuga ngo ikibazo kirimo ya mafaranga arayakusanyije arayafata amuhaye kimwe andi menshi asigaye arayagumanye ese ibyo bintu birakwiriye ho yareka tuvugire ntabwo bikwiye uje gutabariza umuntu bamuhaye ubutabazi ngo avuze umwana ubwo butabazi urabwimiriye ese kuko nubwo tuvuga ngo imana nibaho umunsi imana yigaragaje icyo kintu uzagikikira wowe hanze uruhande rwa inyuma ya kamera uriwe kuri kamera tugufata uko nguko ariko hanze ya kamera ushobora kuba uri dayimoni igenda aha twagiye gusa ikintu nabwira pasta Claude muri iyi minsi ngo bimereye bite nyine urumva nawe yari amafaranga ariko uriya mwana yashatse urugo ashaka kubaka ngo atere imbere ndetse kandi pasta Claude ese ni umwana oke ntago navuga ariko ni umwana aracyari muto ntagasha ntago ari umukuru aracyari muto pasta Claude uraho ibyango uramunini ubuze bwa bunini wabubona
ubwo suza makuru ariho yabaye iki se kandi yaragwaye arenda gupfa ariko nawe nawe reka rwari na dore imbogo yararwaye aravuga ngo ni muzima none ubwo ndi byafashe dore imbogo nawe bigiye kumufata none none ndwo rwatuje ego man nyine turishimira kudya amafaranga tutazahana ariko yari ya amafaranga yande se ntago nzi ngo nayande ntiyari yabishyira ku karubanda ariko amafaranga dore imbogo yaba yarazize cyangwa umudesipora wari ugiye kumuha amafaranga dore imboga akayanga nanuza na pasta Claude ni byari giye kuzira kuko pasta Claude ubu ngo tuvugana yaradivugiye umubiri w'igice cyo iki gice umubiri we ku matako hariho ibibyimba no hejuru y'ubugabo bwe hariho ibibyimba yarabyivugiye mujye kumusura yemwe abanyamakuru bajya hada bamuza kubunza imigo mujye gusura pasta Claude mujye gusura pasta Claude murebe none none ndavuze kuri dore imbogo none none bibiho bimukubye kabiri ni ukuri arimo arabyivugira umunyamakuru umwe yagiye kumusura sishaka kubishyira hanze ariko ubishaka ajye kumusura muze mutange inkuru iteka rwose bajya bavuga ngo kagiwa mugarura uvuge uziga umenye ibyo uvuga ko ejo nawe wambaye umubiri bizakuba izo purake wavugaga kuri dore imbogo noneho nawe reka zikujyeho purake nta kibazo ntabwo purake bavuga ngo ni purake ubwo rero nawe nibimujyaho yumva ukuntu bimera ariko njye ntabwo najyaho ngo mbimwifurize cyangwa ngo ngere gute ko twese twambaye umubiri arwara ubukira ariko kurwara ubukira biragoye nabanza agaruza amafaranga bamuhaye ese ubundi kuki twishimira kujya mu myuka mibi ibyo ndi mu pasiteri bari kuvugaho n'indera ni nuya atwane rutayise umunyamakuru ngo kuki ngo kugihe ngo kubaha amakuru ashyushye ngo atarayivumbi ngo yakoze impanuka nyagupfa we wakwicwa n'ubururo wajya kumwicura umuryango yabikubwiye inde abanyamakuru bafite amashusho media bafite amacano muri no minsi kuri YouTube atwana rutayisire ngo yakoze impanuka noneho bagashyamo ngo wa mupasiteri ngo ufite idini ngo ushaka guhangana ngo na leta y'u Rwanda ngo wivumbuye ku butegetsi ese yigeze yivumbura ku butegetsi mupasiteri ko ari umuntu usigaye we yaravuze abantu babifata mu yandi mu bintu bitari byiza we yaravuze ati nk'abantu bazi ko isengero zabo zifunze bubahiriza ibisabwa hanyuma bazabafungurira ariko ugasanga undi araje afashe inkuru akubisa aho ngaho idafite epfo n'ikibuno ngo ni uguhangana na leta nta muturage uhangana na leta kuko leta nitwe tuba twarayisizeho baturage ntabwo wahindukira ngo ujye guhangana na leta kandi yageze aravuga ati narimbikeneye kuko hari hari isengero z'akajagari nanjye numvaga ko bafunga ariko ugasanga noneho undi wagiye gutwika gutyo arahindukira agiye gukora purake ngo ngatwane rutayisere ngo yakoze impanuka ngo yapfuye ngo dore noneho bari bafashe nuza urabona zino ngobyi za kera bajyanagamo abantu abagore kwa muganga cyangwa se waba urwaye utabasha kugenda bakaguhekamo za bane bayimushyizemo ngo niwe uryamye ngo yakoze impanuka n'umuryango mwagapfa mu saa sita murajya gushyingura umuntu ku manywa y'ihangu mwamupfisha kubera namukunda erega ariko ni nawe usigaye wigisha neza ngo reka tuvugishe ukuri umwe umuntu aduha ibintu bizima ariko nubwo yaba ataguha ibintu bizima udakeneye kubyumva byiho tambuka wigendera ujye kumva ibyo ushaka ariko wiza hano ku social media upfusha umuntu kandi atapfuye ujye kubika umuntu atapfuye abanyarwanda dufite ikihe kibazo ni ugutwika ariko gutwika ugatwikira ku muntu umupfusha dore nuko byatangiye ngo dore imbaga ngo arimo kwipfusha ngo arashaka amafaranga byarangiye apfuye rero n'uyu nguyu nubwo mutangiye kumuzana ngo yakoze impanuka ejo muzasanga koko akoze impanuka bya nyabyo kubera iki ibintu bikabaho none ntabwo bavuze ngo dore imbaga ngo arimo kwipfusha no kujya gute ngo ni purake arashaka amafaranga y'abadesipora byagenze gute ntabwo ibi bintu bwahise ababivuga nibo bagenda bakamugonga ubwo nibo babikora none twavuga ahubwo ikizakurikira ni ukuvuga mu gihe bavuze umuntu ngo yapfuye atapfuye leta izajya ibijyamo napfa wa muntu wabitangaje bamufunge akurikiranwe n'amategeko twese kuri deben na pamela deben na pamela nakwifuza ko nanjye mbaye nk'uriya mukobwa
pase na Deben nanje nkaza nkamutwikiraho nkazamuka Deben wanzamuye ko nzi akano kagatwiko nanje nabaza azagukorera nkabiriya yakoreye ibintu ari kibazo se wabyemera nase nabyanga ayo mayigo se nayakura yakugukora ego komana uza bakobwa bamwifuza kuntu bangana uragukoze wamera gute na itafatwa n'amashanyarazi nahitafatwa nk'amashanyarazi cyangwa hasi ngo hasi nahitafatwa nk'amashanyarazi wakitura hasi kugira ngo akwegure uguta niheza oh my god ibaze icyamamare nka cya kikagukoraho ariko biriya bintu byo birarenze umva my friend mo reka tujye twemera abantu baba barubatse izina ryabo bibagoye bibagize gute rero nibajye batera imbere natwe ntukagira ifu urapamera n'uriya mukobwa hajye uriya mukobwa nge izina nakomeje kugibagirwa izina si ngombwa mimi ninde hagati ya mimi mbari na nuza nta ntabwo izina rye ndimo kugibuka ariko nyine gusa njye naje hano ndi kugira nuza pamera ntabwo ari mwiza kuri uriya mukobwa nta mukobwa ni mwiza cyane arushaka pamera afitemo hano afite ngo pamela afite nyashi debe ushaka ko warayobyemo gato nuko nubwo yabaye misi yahize abandi ariko imihigirwe yabo twarabibonye byagiye bijombajomba kuba misi ntabwo ari ubwiza nubwemisi abeza ngo banze kujya muri misi nanjye rero ubwo niyo mpamvu nanze kujya muri misi ibyo bivaneho kandi se nyine urumva twebwe turi beza ni wa DJ Buriyani ubwo ufashe icyondo nyine ugihoma nyihoma ku ikaro fashe icyondo mpise nyikubita ku ikaro bisa neza wanze kujya muri misi ayo mahirwe se nari kuyakura wanasoza kwanza usoza mu biki se reka tuvuge Deben na Pamela baraberanye baberanye gake ahubwo mbona Deben aberanye nure na kiracuki ariko mana my god ngo ntabwo yari yambaye se yari bagiye kwambara none se biriya bintu ku kibe ni ku kibero hano kunda biriya bintu by'umukara ni ibiki buriya wasanga atarakoze isuku neza cyangwa se ari design y'isuku oya nta kaboro yari yambariyemo imbere ariko akaboro gasa kuriya ariko ibintu usiko mwaje hano rero abanyamakuru musigaye muza mukatwaprojectinga mukatugira gute mukatugira mbari nk'ibicucu mbari nk'iki simbizi ni ikintu kigaragara kiragaragaza ibice bye by'ibanga urumva oya yes ni ukuvuga reka nkwereke ni akadizayini imbere bafitemo akandi kazi ok reka tubyemere gutya abanyarwanda kazi nawe ugiye kuvuga ngo yambariyo mu busa imbere nesha biragaragara pe kuko n'abari bahari barakwenye baraseka uzi umuntu nabaza amakuru nuza nitapendo buriya nitapendo ntajya abeshya nitapendo se buriya yarabibonye atabibona se ntiyari ahari niwe wakameraga se ashobora kuba yari ari ku ruhande rw'umukamyo yaje nyuma ariko bamutegura aho yiteguriye ariko wabonye ko yaje mu buryo bupanzwe yaje wenyine yaje nyine yari ari ku rutonde rw'abantu bari buze gusuhuza kandi bakanapanga kariya kaboro njye sinemera ko Deben yabikoze atari agatwiko kariya ni agatwiko njye k'indirimbo wowe byumva gute tunasoza kwanza njye ntabwo ukuntu mbyumva ntabwo ari agatwiko gusa ugiye kuvuga iki ngiye kuvuga ko atari agatwiko ahubwo Pamela acishe make abone ko isosi yaguyemo ishishi byageze iwabo wandabaga Pamela ihangane ubwo ugiye kuzaza urapfunize mu bwe bakubaranye iki hari umwana ukubiye Deben Pamela ihangane ariko ngo ari urushura umwana mva urabona urunyanya rw'urutomate igihe bamurekuye sinzi ukuntu yagendaga zidedera gutya my god uru Rwanda rufite abana bakubi tujye tubyemera uzi ko wari munini twavuga kuri uriya mukobwa ukaba muto ego uhita ushonga ariko umwana aragenda zikadedera nyashi zikadedera urazibona nyashi zigenda zidedera zibara ubwo se reka tuvuge ati Deben urya ibiryo bishyitse urya ibiryo bigabuye ariko Deben ntabwo arya akagabuye yajya akagabuye yari yiteguye ajya akagabuye suzi ko afite Pamela wese Pamela reka se none se kuki atazanye Pamela ngo ari wakoresha ubundi ko yamukoreshaga mu ndirimbo akagira gute none akoreshaga mu ndirimbo zose mu bitaramo bakoze none se kuki atavuze ati none uyu munsi
muri isho ngiye gukora niba tujya muri reka dusoza reka mbanza oya reka dusoza reka mvuga kakana reka mbanza mvuga kakana oya reka mbanza ngiye mbivuga reka mbanza mvuga kakana aho dukikirana kuri izi mbuga ya kuri Erika TV kuri nya kuri Uwizeyimana Uruga mukurikirana indirimbo z'umubyeyi Jean d'Arc kuri YouTube arimba gospel neza murakoze cyane vuga ibyo ushaka ngiye ikintu navuga nanasoza ni ukuvuga ngo baragukatinga oya nta kibazo the ben The Ben yari gukora iki yari kuzanamo umugore Pamela akamushyiramo akamukorera bira yakoreye ura mukobwa akareka kurya gadi akareka kurya gadi ga ntabye yakoze rero nahame hamwe bye bye